hariho umumama w'abana batandatu w'umukene cyane. Umunsi umwe aryama munsi y'igiti ku muhanda yashobewe, ibibazo byamubanye byinshi, ntiyashoboraga kugaburira abana be cyangwa ngo abishyurire amashuri. Nta muryango, nta bufasha na bumwe yabonaga. Mu gihe yari akiryamye ku nzira munsi y'igiti, yatinye kugera mu maso y'abana bamaze iminsi ibiri batarya nta n'icyo abashyiriye. Nuko hanyura umugabo wihitiraga w'umukire utagize icyo abuze, aramwitegereza, ababazwa no kubona iyo ndushyi. Arayegera buhoro, afata amafaranga 150 arambika hafi y'umutwe we, ubundi aritarura yegera kure ngo aze kureba uko ari bwifata abonye ayo mafaranga. Umugore aramutekerereza ati, umwana wanjye w'ikinege ararwaye bikomeye, hakenewe amafaranga 100 byibura kugira ngo avurwe. Wa mumama impuhwe ziramwica, nubwo yari atarahaha byose bikenewe mu rugo kugira ngo byibuze bamare iminsi bafite ibyo kurya, ataranakuramo yo kwishyura inzu y'ubukode yabagamo. Abwira wa mugore ati, ntegereza gato ndaje. Umugore asubira muri rya duka, umufuka w'akawunga n'uw'umuceri yari yaguze arabibasubiza, isukari nayo yari yaguze arayibasubiza, abisubiza muri ya butike. Arababwira ati, munyihanganire mumpa amafaranga, ngize ikibazo gituma ibi bintu ntari bubitware. Bamusubiza amafaranga, akoma ku yo yari asigaranye make kugira ngo abone 100 ahereza wa mugore ngo ajye gutabara ubuzima bw'umwana we. Yafashe 100 byuzuye neza arabimuhereza, nuko aramubwira ati, umwana wawe arwaruhukira. Umugore atahana bike yari ahashye, ashyira abana ngo babone icyo kurya. Wa mugabo w'umukire wamufashije wari ukiri hafi aho, atungurwa no kubona umutima w'uwo mukene ufasha bigezaho. Wa mugabo asa nk'uwihitira, yegera wa mumama warimo ataha, ashyiriye abana b'icyo kurya, amwegera nk'utamuzi nk'utanamubonye. Ati, ko mbona ugenda umwenyura bimeze bite? Umumama ati, uko ndeba uko ndi indushyi, nari mfite ibibazo bindemereye. Ati, nicuye mbona amafaranga 150 iruhande rwanjye, ntazi uwayahashyize, ntazi uko yahageze. Nguramo ibiribwa, ariko ubu mbonye ko Imana yayampaye ngo nanjye nkize ubuzima bw'umwana uriya mubyeyi dutandukanye. Uwo mukire atangazwa n'umutima wuzuye ubuntu w'uwo mumama. Aramubwira ati, uyu munsi ndifuza kukugirira neza uko bishoboka kose, nanjye ndi bugire icyo ngufasha. Atari amafaranga wabonye iruhande rwawe ubwo wari ukangutse, ni njye wayahashyize, ariko umutima ufite unyeretse ko unabonye byinshi utakwibagirwa bari munsi yawe. Ati, sinatekerezaga ko umuntu ukennye nkawe yashobora no kwitangira umuntu atazi, kandi ntekereza ko 150 nari nguhaye ku bibazo ufite nta na kimwe cya kabiri yari bukemure, ariko nayo wemeye kubura amenshi usigarana make. Umukire aramubwira ati, kubw'umutima w'imbabazi ufite nanjye nemeye kurihira abana bawe amashuri kugeza barangije kaminuza. Ati, Imana niba ikintije iminsi nzabikora. Wa mukire yaje gushingira wa mugore w'abana 6 aka business gato, atangira kwiyubaka, ubuzima burakomeza. Inama y'umunsi: reka nkwibarize, mu bibazo birenze 1000 ufite bikeneye amafaranga menshi atagira ingano, uramutse uyabonye wakibuka bari munsi yawe? Wakibuka bafite ibibazo kuko urenza byibuze ukabaha 1/2 cy'ayo mafaranga? Abenshi muri twe iyo tubonye ibibazo byacu bikemutse iby'abandi twumva bitatureba. Ubishatse wagira neza kuko ntawe umenya iki iminsi ihatse. Iyo yari inama y'umunsi, nizere ko kuri mwe mwayumvise mugize n'isomo mukuramo.